Ndabasuhuje nk'uko bisanzwe muri kumwe na Dumezo, aka kanya nkabangiye kukubwira kuri Avive nanone. Ni ukuvuga ngo Avive yatanze andi mafaranga icyiciro cya kabiri, hanyuma rero ababonye amafaranga bwa mbere kano kanya bongiye kubona andi, abatarayabonye nabo hanyuma rero ubwo ni ukuvuga ngo bazayabona ubutaha cyangwa se bongere babona andi. Ni ukuvuga ngo kano kanya Avive ku muntu wese watanze UID bayamuhaye bayamushyiriye ahangaha, twese turi kubireba. Ukanda kuri asset, wamara gukanda kuri asset amafaranga ukahita uyabona ahangaha, niho bita kuri UID. Iyo ushaka kuyagurisha nta kindi uhita ukora, uhita ukora seri nyine kugurisha, urabanza ukayavana ahangaha ari kuri funding ukayashyira kuri trading. Ni ukuvuga ngo iyo ukanze hano ureba ahari, niba ari kuri funding urabona ko ari kuri funding, Avive ziri kuri funding, banza uzizane hano kuri trading, hanyuma nurangiza uhite uzigurisha. Kuzishyira kuri trading rero ukanda hano handitse transfer, wamara gukanda hano handitse transfer ugategerezaho akanya gatoya, ubwo ngubwo ukata ukora maxi, ariko hano wamaze kuvanamo USDT washyizemo Avive, ukoraho rimwe gusa ukatushyiramo Avive, ucunge neza ukuntu bagurisha Avive, ntagire umuntu wongera kumbaza ngo ni gute bagurisha Avive. Hanyuma warangiza ukatukanda kuri maxi, ayo ufitemo yose akahita ajyamo, warangiza ukatukora hano handitse confirm. Ukimara gukora ahangaha handitse confirm, ni ukuvuga ngo amafaranga bagiye ku gace ka trading. Agiye ku gace ka trading rero urabona ko hano funding hasigayeho zero, agiye ku gace ka trading niyo yayangaya nkanzeho Avive agiye ku gace ka trading niyo yayangaya. Kuyagurisha rero akava muri Avive akaza muri USDT ni gute? Nibyo by'ibingibi ngiye kukwereka, nta bwenge bwinshi ubishyiramo, itukanda kuri trade nyine ukajya kuyagurisha ako kanya. Nkanze kuri trade, ndategereje akanya gatoya, ndategereje akanya gato uhita uza, urabona ko hano hejuru harimo Avive USDT, iyo itarimo urahokora bikaza Avive USDT. Hano hari buy, ahubwo we uhita uzana iyo buy ukayivanamo, ahubwo ukazana kuri seri kuko ushaka kugurisha Avive. Itukora kuri seri ugategereza akanya gatoya, ubundi ukatucunganwa na ya limit order ukayivanamo ugashyiramo market order. Ni ukuvuga ngo iyo bigeze aha ngaha byose biba birangiye, uhita ushyira ku ijana ku ijana, niba ushaka kuyagurisha yose, niba ushaka kugurishaho make ugashyira kuri 70%, 50% n'ibindi n'ibindi. Icyitonderwa hano reba ko harimo Avive USDT, ikindi hano reba ko hariho seri, ikindi hano reba ko hariho market order, ikindi reba ko washyize ku ijana ku ijana kuko ushaka nyine kuyagurisha, hanyuma nurangiza uhita ukora kuri seri Avive. Seri Avive kano kanya ndabikanze bibaye order placed, ubwo ngubwo nyine order iragiye birarangiye, amafaranga avuye kuri Avive. Cunga neza hano handitse asset, avuye kuri Avive aje hano handitse hanze kuri asset, aje kuri trading muri iki gice cya USDT. Iyo ushaka rero kuyajyana kuri funding kugira ngo yohereze mugenzi wawe, nta kindi ni bya bindi tukora hano kuri transfer. Ituyazana hano kuri transfer, ugakora kuri transfer, ugategereza akanya gatoya, warangiza ukatukanda wenda nko kuri maxi yose uyakorere transfer, hanyuma ubwo nuko nguko bigenze Avive nizo ngizo zigiye kugenda. Ukanze kuri maxi urangije utukora kuri confirm. Tegereza akanya gatoya network, nkanze kuri confirm, basi bambwira ngo transfer successful. Bishatse kuvuga ngo transfer ibaye successful, amafaranga yose yahise aza hano kuri aka gace ka funding. Ariko ndabona ku gace ka funding ndabona atagiyeho yose, hano hasigayeho Avive nkeya, reka nazo nzikureho, ubwo ngubwo nabicokoje birapfa. Hanze transfer yose ajye kuri Ave kuri funding, ave kuri trading, ajye kuri funding, nkanze confirm. Ni ukuvuga ngo amafaranga yose ariho ahangaha. Amafaranga yose ariho ahangaha, urabona ko ari aya ma USDT hamwe n'aya ma Avive. Izi Avive nazo iyo ushaka kongera kuzigurisha nabyo ni icyo kimwe cya kindi, ukandaho wamara gukandaho zikaba ziri kuri nyine iri funding, ugakora kuri transfer zikava muri transfer from funding to trading, ugashyiramo maxi zose ukazijyana muri trading nk'ibisanzwe. Ni ukuvuga ngo Avive ziri muri trading nazo uhita ujya kuzigurisha, byose ni uku nguku bikorwa
igikorwa cyo kugurisha Avive ngira ngo buri wese akibonye. Iyo uje hano gakanda kuri trade ubuje kugurisha nyine ibyo ufite, ubwo mbisubiyeho kugira ngo wongere ubibone neza. Hanyuma hano ushyiramo Avive nk'ibisanzwe, hano ugashyiramo market order, hanyuma hano ugashyiramo ijana ku ijana izo ufite zose. Wamara gushyiramo ijana ku ijana ugahita ukora kuri seri Avive. Ubwo nyine ubuzigurishije nuko nguko bikorwa. Ubwo Avive zose zagurishijwe, bishatse kuvuga ngo Avive zagurishijwe zose. Aya amafaranga ari hano rero mu USDT, bishatse kuvuga ngo ntabwo yagabanuka nta nubwo yanakwiyongera. Ntabwo yagabanuka nta nubwo yanakwiyongera. Iyo ushatse gufata USDT ziri hano kuri trading ukazishyira hano kuri funding, nongere mbisubiremo nanone kugira ngo ubyumve, ukora ahanditse transfer. Ahanditse transfer, wongere ubyumve neza ijana ku ijana. Urabona ko ibintu byoroshye cyane. Hanyuma rero hano iyo turi aha ngaha, ikintu nakwibutsa, amafaranga ari kuri funding, wibuke neza ari kuri funding, nayo wakohereza mugenzi wawe, uyavana muri trading ukayashyira muri funding kugira ngo yohereze mugenzi wawe yose amugereho. Hanyuma ugakonfaminga, bishatse kuvuga ngo amafaranga ari kuri funding wayoherereza mugenzi wawe nk'ibisanzwe, ari kuri funding wayohereza mugenzi wawe, mu gihe ari muri trading ujya kuyagurisha. Nuko nguko byifashe. Urabona ko hano amafaranga amaze kuhagera neza cyane. Ni ukuvuga ngo Avive yongeye gutanga amafaranga kuyagurisha nibi akataza mu ma USDT. Aya ngaya ari muri USDT rero afite umutekano, ntago yagabanuka, ntago yakwiyongera, nta na kimwe yabacyo. Hanyuma rero hari abandi bantu bafite amafaranga muri wallet, abayafite muri wallet bayohereze kuri exchange, hanyuma nayo bayagurishe, hanyuma aze ahangaha. Iyo aje hano abafite umutekano ntago yagabanuka nta nubwo yanakwiyongera. Nicyo ngicyo nakwibutsaga. Ikindi kintu nakubwira rero, ari muri wallet abari ahagana he, ukanda hano muri wallet kugira ngo umenye ari muri wallet. Ucunge neza ari muri wallet, ukanda hariya, warangiza ukaza ari muri wallet. Abari hano hasi uze kureba video zabanje nkwereke uko bashyiramo Avive nabyerekanye. Amafaranga ari muri wallet abari aha ngaha, uyavana muri wallet ukayohereza kuri exchange kugira ngo ubashe kuyagurisha. Nakoze video ibigaragaza, urayavana hano muri wallet, niba yaje muri wallet urayavana muri wallet uyohereze kuri exchange, hanyuma yagurishe nka kuriya ngewe nayasanze muri exchange. Nge nasanze aha ngaha muri exchange mpita nyagurisha. Hanyuma rero Avive yongeye gutanga amafaranga, nicyo nakwibutsaga, no kuyabikura birashoboka. Iyo afite mu ma USDT uhita uyafata kuri Binance. Yari yavuze yuko izayaha abafite score 60 na 70, ikayongera abafite score ya 80 na 90. Ubwa mbere yatanze kuba afite score ya irengeje 80 na 90. Mbese mwe bari bafite score hejuru ya 80, yabahaye amafaranga ibaha igice, nyuma y'iminsi 5 ibongeye andi mafaranga nanone yarasigaye. Ni ukuvuga ngo ibindi izajya bitanga buri kwezi. Video za mbere muze kuzikurikirana bisobanuye neza ibyo ngibyo bya score. Ni ukuvuga ngo uno munsi abayabonye ni abafite noneho score zirengeje 60 kuzamura. Abafite munsi y'izo score sinzi ngo bagendeye ku biki ijana ku ijana, ariko kugira ngo ugere score nyinshi wabaga uri bwitabire ibyabo byose, update zose ukajya uzikora mu ba mbere, nibwo ari kugira score nyinshi. Buri update batanze ukayikora neza, wari kugira score nyinshi ukabikuza mu ba mbere. Icyo nakubwiraga kuri Avive rero,
nuko nguko bayagurisha aya mafaranga yafite ahangaha, wahita uhamagara umuntu wari we wese ukamuha ama USDT akayaguha kuri mobile money cyangwa se ukajya kuri Binance P2P cyangwa se OKX P2P. Abayafite rero muri mu mawallet yabo baragura gas fees za Arbitrum ndetse na Ethereum. Niba mara kugura gas fees za Arbitrum na Ethereum barayavana muri wallet bayohereze muri exchange ubundi bahite bayabikura. Wari kumwe na Dumezo, naho ubutaha. Ciao.